Executive wacu yatangiye kudukundisha mu by'ukuri nyoberwa icyari cyo. Yaratangiye ati mugomba kugikunda, urumva, mukakirwanirira, mukakibungabunga, mukakirindira umutekano. Noneho kugeza aho nago naye nakamenya icyari cyo. Ahantu natangiye gukekera icyari cyo yaratubwiye ati ngo cyarababyaye, kandi koko ndavuga nti nicyo kitubyara. Ngewe ubwanjye ngewe uretse no kubeshya ngewe tutagiye kure, ngewe nanjye ubwanjye nta cyizere nifitiye. Sicyo cyatubyayira. Aravuga ati nkuko mubizi rero kimaze igihe mu mpeshyi gifite ubushyuhe bwinshi, ubu kirimo ivumbi ryinshi, ariko ntitwabura kwishimira iterambere ryacyo. Ubu gifite umuriro ndetse agashinguracumu ubu gifite amazi. Kumva nyine namwe abantu bagize mind readed tayari ngiye icyo nari numvise icyari cyo. Noneho ahita tubwira ati ngamashyi menshi ku gihugu cyacu. Ndavuga nti se ko ngewe icyo nari naketse atari cyo numvise. Mu by'ukuri akivuga ngo kirimo ivumbi ryinshi niho natangiye kugira confusion. Naravuze nti se ni icyo muyedekaze ye. Uwo muntu twasambanye yarambabaje, yaransambanyije. Ariko bagabo mugirira hano ndabizi nagwa habura abatipe bacemba buri cyana cyose abonye. Ni hene ni cyagahura byose n'umusazi. Urumva warya wagira ute ntuzarya umuyedekazi. Burizi yuri y'umuyedekazi kutaburamo utuntu tw'udusenye. Gari bararongorana mwabantu. Ye baba we! Yewe data we, yewe ma, yewe. Ndamwanga sinigeze nanamukunda. Ya. Kandi no gusambana n'uburenganzira bwanyu, mfite uburenganzira bwo gusambana, bwo kurya, nta n'impamvu yo gusambana, bwo kuryamana n'uwo nshaka ku myaka yanjye, nawe ajya kuryamana n'abakecuru bangana nawe. Washimye kurongora umugore usurya. Uyu mugore ni mwiza ndagapfa iki gihe. Bega ibi mana we, imibonano mpuzabitsina mu gikore. Oya. Ariko ikigiye. Heka nayo bayireka bwa. Oya naye biraryoha. Oya. Oya. Rekeraho. Ariko se buriya ibi ni ibiki? Yabaza umu ADPR murabwira abantu ngo biraryoha. Biraryoha nyine. Uzikuru umu ADPR. Goma yoga. Uzikora n'ubungu bari gutumya binongera nkabitekerezaho. Ye baba we hari amasegonda ameze nk'ari 30 barayanyu. Nabuze ikintu. Ariko we ngiye burangiye nibaza umuntu ari nkabura buryohe bwa buri munsi. Twazasanga twarabaye ibigori. Ni mwijoro gusa. Uzi kuba wumva neza amashuka gakurura amashuka ari ubushuka bwa turuwasa bwacika ukaburangiza. Inzara mara nyine uba wumva uri gukoreshwa ari bindi bintu utamenya akujyoboza amasha wa mana urarema. Ari kera nanakiza ari umuntu wambwiye ati wowe nudatanga kuri karakanyama ko hasi ntabwo uzigera utera imbere. Kanya saa 7 n'igice hafi saa 8 niho apfuye rwose. Sinzi niba ari inzara niba ari iki. Ubu nanjye inzara yanyishe, ubu ndashonje mu kanya ndabapfuye. Wigeze gusambana? Narasambanye ndanabyumva ko nsambanye pe. Bukeye uwo twasambanye aguma ashaka kuguma dusambana ndabyanga. Uwo muntu twasambanye yarambabaje, yaransambanyije. Ngo sheri ngo ndagukunda. Burira message urumva mukobwa ubonye ntago ari we wenyine uyakiriye. Burya abazikoza ari nka 18. Mwese zikirasiraho icyarimwe. Uza kagufatiraho furi. Ngo narigeze Kigali bwa mbere nari mfite agatelefoni ka Samsung ka Motorola gafite anteni y'umukara. Nari navuye icyangugu naraye ariko mwakagira Imana bazabaguranira igitangaza kirabaye. Binyavugo ngo ndikurira bya bibisi yitwaga na Taracom. Telefoni bayikura mu ipataro sinabimenya baterera akandi kameze kagapopi k'abana. Ngewe nakora ku mufuka nkumva mfite telefoni. Tugeze kwa Haji Nyanza baravuga ngo abantu ngo nibajye kugura amata. Nanjye mvamo ndavuga neka mbwira abanyakigali ko tugeze ahitwa kwa Haji. Nkora mu mufuka. Nzamuye. Bona ikintu cy'ubururu kandi telefoni yari umukara.
nkoze ku itushi numva ngo tiririri funguye inyuma sangamo amabuye y'iradiyo. Ijambo rya mbere nzi mu gifaransa ni bonsoir. Ni bonsoir. Bisobanura ngo umwami Yesu araje. Nsanze atari umuntu ahubwo nsanze ari satani yatujemo. Satani yabajemo gute? Nanjye byancyanze gusa urabona umuntu ubuzima akora ibintu nka biriya. Biriya ntabwo ari umuco nyarwanda rwose. Ntabwo ari umuntu muzima, nta muntu muzima ukora ibintu nka biriya. Gusambana biri mu bintu biryoha mw'abantu. Komana mu rusengero pastor arabaje ati ni iki kiryoha mu buzima? Abakristo ngibirayi ngifiriti ngerere ubusaza rukukuri wasambanye ivumbi rikamutumukira aravuga ati reka babwize ukuri. Kurongora no kurongorwa biraryoha. Pastor ati aho hantu kuva muri Gasongo Records yo ntabwo urabizi excuse wapi huko wamenye kwa kandi noko naje beti muda cyane cyane kuva ke muri hip hop thing nana jama heads up Ushyiremo tujya kunywa safu bita gute hariya ra abanyitekerezo uri gushyiramo ugiye kunywa boro bita Teti twifuza undi murengezi kera bakwiringiraga bari mu mahoro natwe tugufite mwami titwifuza undi murengezi. Ikosa abagore muri gukora muri iyi minsi ntago muzi guswinga. Ikosa abagore muri gukora muri iyi minsi ntago muzi guswingaraza abagabo bayo. Muhate swingi kubungabura muswingaraza ukamuhata swingi ukamunyongera. Hakizimana mani maze kumva icyo amategeko ateganya. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Uwase Mafubo Liliane ngo ngwiki subiramo Uwase Mafubo Liliane umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Njyewe Uwase Mafubo Liliane nemeye nta gahato ko wowe Hakizimana mani umbera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Ama-G bivuga ko atandukanye n'umugore kumupfa inzu. Sinabana n'umugore utanyara ku buriri. Kanyarenze. Lemon parankwi. abashakanye nta gahato nemeye ko umutasi foyi singuyu se wamubonye Shadibini wewe neza. Njye sheri oya dukora imbere umuranga kudakora ku muzi nawe uzasinguye Shadibu wewe bana wewe kabisa koko Shadibu wewe bana kuri kimbi kumutamu mfurawenga hako mukagera mugafurawenga ibigekera ibigekera byaje biyanyitirira ubu nabishiza hasi Gaceceka